se bakurikiye Bwiza TV, wowe wakoze subscribe nawe utarayikora gukangurire kuyikora. Amakuru akomeza kuvugwa n'amakuru ya uyu wahoze ari umugore wa Katauti, nyakwigendera Katauti Ahmad witabye Imana, aho aya makuru avuga ko Irene Uwoya cyangwa se Oprah, umukinnyi ukomeye cyane muri Tanzania, umukinnyi w'amafilime, amakuru avuga ko nanone urugo yaba yarubatse n'umuraperi w'umutanzania umuririmbyi muri gihugu cya Tanzania, avuga ko urugo rwabo rwarasenyutse ndetse rugasenyuka mu buryo buri bucece. Umuraperi Dogo Janja bari bamaze igihe kitari gitoya, ariko nanone igihe kitari kinini, iki gisatira umwaka cyangwa se umwaka wari utarashira, bamaze igihe bubatse urugo rwabo. Amakuru akaba avuga ko aba nabo urugo rwabo rwaba rwarasenyutse. Urugo rwabo rwari rumaze hafi umwaka rushinzwe, kuko basezeranye mu buryo bw'ibanga ku itariki ya 28 ukwakira 2017, bivuze ko umwaka rumaze gushira ndetse urenzeho iminsi mikeya. Bikaba byaratangiye kuzamo ibibazo bakimara kubana, gusa noneho byageze ku ndunduro, aho bivugwa ko noneho bamaze gutandukana burundu. Kuko tuyutse ko mbere abangaba bakimara kubana byajemo n'ikibazo aho na nyina wa Oprah, nyirabuke wa Katauti, aho ubwo yivugiye ko umukwe yemera ari Katauti, ndetse akavuga ko atemera iby'aba bana bakoze aribo Oprah ndetse n'uyu Dogo. Mu mpera z'ukwezi kwa cyenda Oprah yatangiye kujya mu biruhuko ari wenyine, ubundi akajyana n'umuhungu we. Mu mpera z'ukwezi kwa cyenda Oprah yatangiye kujya mu biruhuko ari wenyine, ubundi akajyana n'umuhungu we, we yasigiwe na Ndikumana Katauti, umuhungu witwa Ndikumana Krish. Nibwo byatangiye kunuganwa ko umubano we na Dogo Janja wajemo gishigisha, kugeza ubwo babyemereye itangazamakuru ariko ntibavuga icyabatandukanyije. Ikinyamakuru Amani cyasohoye inkuru ishimangira ko Irene Uwoya yamaze kuva mu idini ya Islam agasubira muri Katolika, ndetse yiyambuye izina rya Sheila yari yarahawe ubwo yasezeranaga na Janja. Amakuru kandi akomeza avuga ko yavuze ko atigeze ava mu idini rye ku itegeko rya Dogo Janja nk'uko byavuzwe kenshi, ndetse ngo ni umukristo nk'uko byahoze kera. Yagize ati "Ntungurwa n'abantu bakomeza bakumbaza ngo ese nasubiye mu idini ryanjye rya kera, nk'aho hari uwo nabwiye ko nahinduye idini ryanjye rya Gikristo. Ntabwo nshobora guhindura, nta nubwo bizigera bibaho." Ubu ni Oprah cyangwa se Irene Uwoya wavugaga asubiza bavuze ko yaba yaragiye mu idini ya Islam ndetse akayijyamo kwitegeko akava mu idini Katolika. Ubukwe bw'aba bombi bukimara kuba Ndikumana Katauti yahise yitaba Imana, icyo gihe umuryango Uwoya Oprah wahise utangira kurwanya uyu musore barushinganye, ndetse uvuga ko utazigera umwita umukwe wabo kuko uwo bazi ari Ndikumana Katauti. Mu kwezi kwa 12/2017 hahise hasohoka inkuru yashimangiraga ko Oprah Uwoya na Dogo Janja bahise batangira gutongana mu rugo, kugeza ubwo bananirwaga kwihangana bagaterana ibipfunsi. Andi makuru kandi nanone akomeza avuga ko uyu Oprah yaba yaratinye guharikwa, ngo muri Werurwe 2018 Dogo Janja yarakaje Uwoya ubwo yatangazaga ko Irene Uwoya ko ateganya kurongora umugore wa kabiri, undi nawe akamubwira ko bidatinze azamenya umugore bashakanye uwo ari we. Bidogo Janja yatangarije mu kiganiro The Playlist gica kuri Radio Time FM, aho yashimangiye ko Imana nimuha ubuzima agakomeza kubaho mu minsi iri imbere azazana umugore wa kabiri, ndetse byashoboka akarongora abandi kugeza kuri bane. Dogo Janja yabwiye umunyamakuru witwa Lili Omi ko kurongora abandi bagore abifitiye uburenganzira kuko ni idini ya Islam ibyemera, ndetse ko nta mananiza azabaho hagati ye na Oprah Uwoya kuko nawe
yamaze kwinjira mu idini. Yagize ati Imana nibiha umugisha nzarongora undi mugore wa kabiri, wa gatatu ndetse n'uwa kane. Aho iyo umaze gutuza neza n'ubutunzi bumaze kwiyongera biroroha. Kurongora abagore bane rero si bibi, Imana idutije ubuzima. Nyuma y'imyaka icumi nazana umugore wa kabiri, nyuma y'indi icumi nabwo nkazana undi, nakuzuza imyaka 50 nabwo nkazana uwa kane. Uwo ni Dogo Janja wari umugabo wa Oprah. Bivuga ko yabamaze gutandukana avuga ko azazana abagore bagera kuri bane. Oprah we yakimara kumva ngo iyi nkuru yagiye kuri Instagram yandika amagambo arimo urakari no kwerekana ko umugabo we naramuka amuharitse azamwereka uwo ari we. Iyo ni inkuru rwose ya Oprah wahoze ari umugore wa Katauti. Ivuga ko bamaze gutandukana ndetse nawe hano yavuga ko atazigera mera yemera ko uyu Dogo Janja amuharika. Iyo noho yabwiye Dogo Janja ati nubwo uzabona nibwo uzabona uwundi we. Byanyabyo yongeyeho ko naramuka akoze ikosa ryo kuzana abandi bagore, ibibazo bizavuka hagati yabo ndetse amuha gasopo amubwira ko adakwiye kwibeshya. Kuva ubwo kugera muri Nzeri 2018 umubano wakomeje kuzamba hagati ya Janja na Woya, kugeza ubwo bafashe umwanzuro buri wese akajya kuba ukwe, ibyabo birangiriraho. Ngayo rero amakuru ya Irene Woya wahoze ari umugore wa Ndikumana Katauti, nyakwigendera Ndikumana Katauti Hamadi. Bivuga ko n'umugabo wa kabiri yari yashatse nawe bamaze gutandukana. Mukomeze rero kugira ibihe byiza, mukora subscribe ndetse mukurikira amakuru menshi cyane atandukanye kuri Bwiza TV.